Amafaranga aje kwandura, dore ngarame n'icyo kurya ku mukire, ku mwana w'umukire. Ye mumbare nyakubahwa, umennyeho ibiryo. Hano baraseka iki gisaza kimenaho ibiryo. Ndi umwana wo mu gikoma cya avoka. Umusore avayo. Mbabarira nyakubahwa, ntabwo nabishakaga. Ni umusaza useriva afite n'ibitotsi. Urushyi ku musaza ungana na se ngo ni uko amurusha amafaranga gusa. Nakubwiye ibi byana uba usanga amafaranga yarabigize imbwa. Sorry. Ndakubabariye, caho. Sorry అని చెప్పి Ese ibi ni ibiki? Kuki unkubise nagusabye imbabazi? నీకన్నా పెద్దవాళ్ళని కూడా చూడకుండా. Urankubita utanarebye imyaka yanjye, wa kisaza we, kapfe. ఏయ్ We. నేనెవరో తెలుసా? Ubundi uzi uwo ndi we sha? Uzi icyo ndi cyo? Uzi icyo ndi cyo? Ndi umwana wo mu gikoma cya avoka, umwana w'umukire. Umusaza yarakirebye iki kigoryi kimbaza ngo ndinde. నీకు తెలుసా? Ese wowe uzi? నువ్వెవరో నీకు తెలుసా? Ubundi wowe ubwawe waba uzi uwo uri we, musore? ఇంతమందిని వెంటేసుకుని ఇంత డబ్బు ఖర్చు పెడుతున్నావు, నువ్వెవరో నీకు తెలుసా? Wowe ubwawe uzi uwo uri we? Wirirwa usangira amafaranga n'inshuti yawe gusa, nta kindi ukora. Ariko se wowe ubwawe waba wiyizi? Usibye kumbaza ngo ndakuzi, wowe uriyizi? Ni umusore wirirwa mu buryo banywa amayoga kandi kwirirwa wiyahuza ibiyobyabwenge kuri nawe ubwawe umeze nk'aho utiyizi, udafite n'intego. Umusaza aravuga ati: "Wowe ubwawe uriyizi, wa muginga we?" We mumureke uno musaza. Wowe uriyizi? Genda umuseriveri uriya ubona hariya mu gikoni uteka babita ba chef. Uriya ni chef, ni umutetsi mu gikoni. వీడో cleaner. Uriya ni ukubura hano, areba agakubura akabari, ibyo turabizi ko ari umukubuzi. None weho urinde, nyagasani musaza? Wowe urinde? Njye ndi umuseriveri, wowe urinde? Forbes లో వచ్చింది మీ నాన్న. Ubu wagiye mu kinyamakuru cy'abakire aricyo Forbes ni papa wawe, ntabwo ari wowe. నువ్వు కాదు. Ntabwo ari wowe. Umukire ni so, we ntabwo tukuzi. Umukire ni so wakoze akazi ashinzwe, we nta kazi wigeze ukora, ntawe ukuzi. Njye birazwi, ndi umuseriveri, nkorera amafaranga yanjye nkayavunikira. Wese ukora urya amafaranga yandi, ukorera amafaranga yandi ya so. Buriya nibyo bavuga ati umwana utwara imodoka ya se, ise yamuguriye, uwo mwana mu bandi bagabo ntakagire ijambo avuga mu gihe abandi bagabo ari kubwira bafite amagare biguriye. Hey, wowe imodoka yiguriwe na so, njye ndi ku igare nihigiye, ubwo se waza umbaza iki mba nkufite? Hey, umusore yabitekereje biramucanga. Hey, yahuye n'umuseriveri amubwiza ukuri ati: "Njye ndi umuseriveri, njyewe navunikiye niyo byaba 10,000 ku kwezi. Weho urya we wakoreye iki? Ubundi ushinzwe iki ku isi? Ukora iki?" Umusore yaje gukora siporo, yacitse intege. Ah, uzi ko koko ndi imbwa? Ubundi ndi igiki? Nta kazi agira ngo avuge wenda nkunkura iki, ni ukwicara nk'ikintu cy'ikigabo n'ibyanwa.